utabyaye wajya kurega hese utaza kubyara abantu ufite wari kujya kurega muri rukiko yo kujya mu kagari mu mudugudu mu karere wari kurega hese yo kujya ugenda utagira umwana none urabatuka ukabavuma nkumenye ko ari umuntu bw'Imana buzengurutse wawe abana bazengurutse ku meza yawe yamarira barabarira no kurwana barwana n'ubuntu bw'Imana baburi wawe hari ngo zitagira abana barwana zitaba ngo bamenye teremusi bamaze none se badahari bazimena bate ngo bamenye ibirahure bamaze nuko bafite uruzi ko ari ubuntu bw'Imana no kubyara uzi ko no kujya kubyara inda hari n'abakuramo inda buri gihe nuko ufite amaganya n'agahinda nuko wabyishe foromire nziza subiza amaso inyuma nukuri amen icyo gufa si iki ushaka nivugisha ibyo gupfa wagira ngo ntihugezwe hari igihe wageze aho gupfa ntiwapfa niba nta miti ugira ku musego utungwe n'ibinini ujye ushima Imana haleluya nibyo nishimwe kuba nta binini urya hari abantu batungwa n'ibinini nuba bizanye hano babigendana mu gasakoshe abagabo mu makote agenda atamiraho agenda atungwa n'ibinini kahari ubunyobwa ari kurya none wowe uri muzima uravuze induru kandi ahantu wakurya ujye ushima Imana ko nta hantu wakurya uri muzima amen ndabaga ibyo binini nta cyaha bakoze ariko wowe ufite ubuntu bugeretse ku bundi ayo magara yawe hari abayifuza nuko afite ashobora kuba afite inzu nziza afite etaje imodoka ikomeye ariko yararangiye ntukajya mwifuza abantu ndabinginze muzirinde kwifuza abantu ngo nubona umuntu agenda mu nzira ngo mana ugire nkawe ushobora kubona agenda ariko ruza agahinda afite kubona umugore arambaye imyenda abagore mukunda kwambara imyenda inkweto nziza ariko mu rugo afite agahinda n'intimba ku buryo umenya agahinda afite utakwifuza kuba nkawe niba hari igihe Imana yakoze udakijijwe utabatije utagira bibiliya nta gitabo cy'indirimbo utazi aho bicara Imana ihakurindira no mu byaha kubwo umugambi w'Imana ari gufite ubu nibwo uzapfa umaze kugera mu nzu y'Imana haleluya Imana yakurinze utabatije ikurinda uryama urya udasenze ukaba nk'itungo ukarya ukanywa ukagenda gutyo itungo rirarya rikanywa bukeye kubwo ubuntu bw'Imana akubwira ati irakurembuza uraza ubwo yaguhamagaye nibwo uzapfa abarokore mwe nitwa Emmanuel Uwambaje nturutsi Rubavu twaje turi babiri naza kwa Alexandre niba ari hano nawe yaguruka akabaramutsa twaje turi babiri kandi mwadukoze ku mutima nge twabanye umunsi umwe nari muri konje mfite ibindi biterana handi ariko nza kugira ngo nakire umushumba na korali uwo mugoroba ndagaruka ariko amakuru mwasizeyo barambwiye bati rwose ati ubuzima korari umuseke yadusigiye hano i Rubavu ntituzabwibagirwa ni amateka mbese yiyanditse hariya mu mujyi wa Gisenyi kandi nzi ko Imana izongera kubacira inzira mukagaruka nshimye Imana rero ko mwadutumiye kugira ngo dusangire kino giterane mufite ejo ari korari Slowam niko numvise makuru bamubwira ko izaba ihari hari n'abandi mwatumiye ku munsi w'ejo ariko insanganyamatsiko mufite nivuga ko gushima Imana ari ngombwa nanjye rero mu mwanya mfite muto yatagomba tinza ndashaka ko tuganira ku mbaraga zo gushima imbaraga zikomoka mu gushima mbibutse ko ndi umugabo wubatse mfite urugo mfite umufasha n'abana kandi mba hari i Rubavu hano nigeze mpaza sinzi ari ryari singi byibuka ariko hano nigeze mpagera ntago ari ubwa mbere kandi umushumba atanazi nk'uko yabibabwiye yaranyoboye Inyarugenge yari umushumba wanjye ngo rero nishimiye kuza ahantu ari gukorera umurimo imbaraga zo gushima nozo nsoma Zaburi mwatoranyije ya 22 umurongo 26 haranditse ngo kuri wowe no gushima kwanjye guturuka gushimira mu iteraniro ryinshi nzahigura umuhigo wanjye mu maso y'abakubaha mwateguye gushima buriya gushima ni igice kigize gusenga
mu gusenga harimo gushima goro mwateguye gushima ariko mu muco w'abanyarwanda baravuga ngo gushima ni ugusaba mu buryo bw'icyubahiro gushima iyo umuntu agushimiye abagusabye ariko agusabye mu buryo bw'icyubahiro uciye kuri iyo umuntu agushimye ariko gusaba iyo rero ushimye uba usabye mu buryo buziguye ariko buri gusaba niyo mpamvu rero nimuze gutandukanya gushima no gusenga kubera ko nta muntu ushobora kuzura umwuka wera ari gutuka Imana ari kuyigaya abantu bose buzura umwuka wera bagira umunezero nabatangira gushima nibo bashobora kugira ibihe byiza reka kantu nkababwire ngiye imyaka 50 niyo mfite y'amavuko ariko iyo myaka yanyengana niyo maze mu rusengero nyimaze imyaka iyo mavuko mfite ingana niyo maze mu rusengero data n'umupasteri yagize umugisha wo kuvukira mu rugo rw'umukozi w'Imana kandi umurukuri nge nabyawe n'umukirisitu uretse no ko ari pasteur ariko ni n'umukirisitu hari igihe bajyaga baduha pasteur mu itorero none bamugu bakaduha ba pasteur nari umukirisitu nyine bisanzwe none umva abakristo bari kuvuga ngo ngese pasteur umushumba baduhaye ngo arakijijwe byababayeho namwe bakabariza ngo se umushumba baduhaye ngo arakijijwe ibaza nahise ntekereza ko bashatse kuvuga ngo padiri baduhaye ni umunyagatulika ngo padiri batuzaniye ni umugatulika kumva umuntu yaba ari kuri urwo rwego abantu bakibaza niba akijijwe ndashima Yesu rero ko ngeragize umugisha wo kuvukira mu rugo rw'abantu bakijijwe noneho Imana ikampamagarira ahantu bakijijwe ibyo rero sibyo nirata ko nta ruhare nabigizemo yo mvukira mu bayisilamu sinzi wowe mba ndiwe ndashima Yesu ko yampaye amahirwe yo kuba ubuzima bwanjye maze ku isi naravukiye mu rugo ruzimana kandi nanjye maze kugira imyaka 18 Yesu arampamagara numva ijwi rye nge numvise ijwi ry'Imana neza Yesu yarampamagaye ku manywa avugana nanjye ibintu ndimo n'ibindi bizaba kuri nge ndangije izo nzira zigenderamo kugeza amagingo ya icyo nabonye rero cy'ukuri nuko ndi kugushima ngo nge nshaka kuvuga kuri sanganyamatsiko muri iyo myaka maze imyaka 50 maze ku isi n'imyaka 20 n'ibiri maze ndi umu pasteri nyobora nyine urusengero cyangwa abakristo ikintu nabonye ndavuga mu gushima nshaka ko gushima nuko iyo ushakiye Imana mu byo izakora urayibura iyo ushakiye Imana mu byo izakora ntago uyibona ariko ushakiye Imana mu byo yakoze urayibona ubwo ko nimaga tahana nimibagirwa ibintu byose twavuganye mwabwire ngo haje umushyitsi aratubwira ngo mu buhamya bwe mu bintu yabonye iyo ushakiye Imana mu byo izakora urayibura ariko ushakiye Imana mu byo yakoze urayibona amen uzi ukuntu umuririmbyi yaririmbye yaravuze ngo ibyo yakoze mbifitemo umufasha siko yavuze na karindwi mu gakiza ngo ni umufasha muntu byose bwiza bute bikomeye nushaka gushaka Imana uzajye uyirebera mu rugendo mumaranye iminsi noneho ubwo nuyirebera mu byo wanyuranyemo nayo uzatangara uzarimba ndirimba ivuga ngo bariyo migisha nonaha
y'Imana yakugabiye uyibare ntusige numwe erega ni myinshi yo gutangaza nuzajyuhura n'amakuba akomeye babarire uzajyuhura n'amakuba akomeye ukiheba ubonye ko bicitse pe urumva uhuye n'amakuba akomeye kandi uri kwiheba urabona ko bicitse ngujye ujya mu mibare ni karikiri Bariyo migisha nona Imana ya Uyibare uyibare dusige numwe Erega ni myinshi Uyibare uyibare dusige numwe Erega ni myinshi yo ugaceho umurongo uzaje ushakira imana mu byo yakoze amen imana iri mu byo yakoze kubera iki ari ho ishakira ukayibona nuko hari indirimbo yindi nkunda muri iminsi iravuga ngo Isi yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduci intege umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo nzi neza Imana yamvuzeho yuko ari nta jambo Imana ivuze Mazengo Yesu yuzuye iki Isi yuzuye ibiteye n'ibiduci intege umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo nzi neza Imana yamvuze kubera iki kuko ari nta jambo Imana ivuga maze ngo kubera iki dusabwa gushakira Imana mu rugendo mu buzima twabanyemo nayo nuko turebye imbere tubona bimeze nabi nta byiringiro bihari imbere yo tujya hasa nabi ntago habona mureba ibiciro noze numva sinza ahantu ahantu hamwe mu murenge umwe wa hani wanyu ariko ni mu gihugu hose ni ku isi yose ibiryo biri kwikuba gatatu iki kiro kibishyimbo kiraguye 1500 nubwa mbere bibaye kirusha idolari guhenda wi kiro kibishyimbo gihenda kurusha idolari utavuza amakara yo kubiteka n'inkwi ubwo nturagera ku makara ubwo kugira ngo uteke kiro kibishyimbo niba ugomba kuba ufite amadolari abiri niba cyane aca simbizi n'amakara 600 yagihisha ntabwo mbizi iyo tujya ubona hasa nk'ahatabona ariko nubwo bimeze gutyo ushobora kuvuga ngo mana nguko wafashaga basogokuruza niko natwuza dufasha mu myaka iri mu myaka irinde kera kera bakwiringira bari mu mahoro tugufite ditwifuza undi mure imisozi imisozi tarabu isi tarabunga uhereye kera kose dupfuguo uruko mana mana wadu Tawara
mu minsi ya kera anonuza tube tugeze kuva tugeze ku kera kera bakwiringira bari mu mahoro tugufite titwifuza undi murezi undi murezi mana wadutabaraga ryari mu minsi ya ryari imbaraga ziraho tuva nanone uzaturengera tugeze kugupfa nushaka imana uzayishakire mu byo yakoze uzayishakire uko wavutse uzabaza ibonye uko wavutse uzabaza ukuntu bakuroze uri mutoya uzabaza uko abagutaye urebe izo mbaraga z'imana zakurinze kugeza amagingo aye ushingiye ku byo imana yakoze ubuze ngo yakoze bya bindi haleluya iyo niyo mana yanjye ibyo yakoze mbifitemo umufasha nifasha mu bintu byose bikomeye imana ishimwe cyane mabarange yose niko yizi kandi ahindura iyo mabaro ngo anezeze ibyo imana yakoze nizo mbaraga zacu amen nimushakira imana uko yabanye natwe n'imbere muzahashobora nimureba imbere gusa niyo mpamvu abatwara ibinyabiziga bakoresha retroviseur bakareba naho bava bakareba niyo baturuka ntabwo tuvutse none rero tumaze iminsi turiho amen imana imaze iminsi dutunze imaze iminsi turinda haleluya imana imaze iminsi ibana natwe twaragendanye nayo ifite uburambe bwo kumenya uko yabyifatamo ukuntu izatumiza mu bihe biri imbere imenyereye kumenya uko ibigenza nihaza inzara tuzasanga hari n'ahandi yigeze kuba nk'i Samariya kugeza ubwo barya abana mu gitondo umuhanuzi aravuga ngo ejo bizagura make kandi biraba umuntu imana yahamagaye izamurinda izamutunga kandi izabana nawe ibihinduka bizahinduka ariko abiringira imana ntibazakubona isoni amen aho kantu uzakandike rero imbaraga z'imana ziri mu byo yakoze yewe niko mbaho niko ntekereza niko ndyama niko mbyumva ni nako kuri njyewe sinyashakira imana mu biriho umurimbyi yaravuze ngo no mu bikome biriho ubu ntabwo njya ntekereza ngo se mana ngo uzandinda ko bikomeye subira inyuma ngasanga hari ahandi yandinze nkavuga ngo ubwo abana ndanje cyagihe haleluya imbaraga zacu ziri mu Imana yakoze kamvuge abantu babiri sinza kubatinza bwije kamvuge Dawidi Dawidi muramuzi muribuka ko uko yavutse muribuka uko iwabo bahamagaye abo bajya gusengera ngo guhabwa inshingano z'icyami ntibamuzane kubera amateka ye abantu bashaka ko Dawidi atavukana na bakuru be babandi bavuga muri Bibiliya kuko bamutumye abana ntiyamuzana bagakeka ko Dawidi ashobora kuba ataravukanye n'aba bahungu ko ashobora kuba basangiye se badasangiye nyina bakabikura kuri iki kuki ababivuga batyo babikura he ko Dawidi atavukana na ba Eliyabu babikura ku bintu bibiri ni ukubera ko Dawidi yari umuhererezi mu mateka rero ababyeyi mwese muri hano hari abana babiri baryoha abana babiri batasanzwe nimubambwire imfura nande n'umuhererezi mwa mubizi umwana w'imfura agutera amatsiko kuko ni wowe mbese ujya kubona ukabona uvuye mu undi muntu umwana w'imfura agutera amatsiko abenshi amazina yabo bitiranwa n'abana b'imfura ngiye abangita papa Esteri ko mfite umwana witwa Esteri niyo mfura yanjye uwo mwana atera amatsiko ni umwana uba ufite ibintu bidasanzwe kuko avuka ari uwa mbere abandi bagakurikira umwana ukuri umwana wundi rero udasanzwe ni bucura bwanyu nawe n'undi mwana uteye amatsiko nta wundi umukurikira rimusanga ari natese ko ni umwana udapfa gukubitwa abarerwa n'abakuru be bose bakurura baheka ntabwo wafata umwana w'imfura umujyane muri pariki umwana w'umuhererezi iyo Dawidi aza kuba afite nyina yari kumujyana muri pariki mu bisimba
bavuga ko Dawidi yaragiye intama mugira ngo yaziragiye muri farm muri ferme rekareka yaziragiye ahantu habidubu n'intare ntabwo wafata umwana wawe umuhererezi ngo umujyaneyo bakeka ko Dawidi yari mu kase wamujyanyeyo cyangwa se bamusambanye sho kuba ise yaramusambanye babikura he ko yamusambanye nuko Dawidi umunsi yihanaga yarakoze cyacyo gusambana yaravuze ati naho ngaho narihanganye na mama yari ndaye ko yarabivuze yavuze mu byaha mama niho yambyariye yavuze ko nyina nyine yamusambanye sinzi yo nyine yamutaye nta yawe ati naho ngaho naragerageje wabyego n'indaya ukazaba mu muntu muzima turusha kumbabarira mana ati mu byaha niho mama yambyariye izo mpamvu ebyiri bakavuga ko izo kuba ari mu kase wamureraga kuba baramutaye iyo ari umuhererezi yari umuhererezi yari umuhererezi kwa nyina yari umuhererezi wenda kwa se Dawidi rero arangije mu mujumya mu ishyamba agezeyo abana n'Imana mu bibazo agirira y'ubuhamya hari igihe umuntu aca mu bigeragezo agahura n'ubuhamya mu ngorane ahura n'ubuhamya agira imirambo ibiri umurambo w'idubu n'umurambo w'intare biba bimuri imbere yazaga yicara akavuga ati Mana ndagushima ko wankije amenyo y'idubu n'intare nta wundi wari ugeze y'ikintare n'idubu niba ntahari ntawe tuzi ariko ntiyabonye ahantu abivugira kuko nyine niko byari byanditse niko byari biteye izo mbaraga rero zo kugira ibintu yanesheje abandi byabananiye nubwo ntawe mukomeye amashyi nubwo nta n'umuzi akajya yicara akavuga ati nubwo ntawe ubizi ariko Mana ndagushima ko wandinze reke mbabwire hari igihe uba ufite ibintu wanyuzemo ndetse nta n'uwagushimye nubwo byari buguhitane ukahivana neza ntuhagwe twacumurire twakorera ibyaha kwakura ubuhamya izo aba ari imbaraga zawe sho kugira urugo ukakumerera nabi ukakubihira tukabona uragenda ariko warashariri bari kukwihangana izo aba ari imbaraga zawe bukerahura na Goliyati ajye muri bakuru be ahageze avuze kumvuga abantu babiri kamvuge Dawidi mvuge na Aburahamu indagiza nsoma ijambo ry'Imana tuza gusengeramo ageze rero ku rugamba ahasanga Goliyati ari gutuka Abisiraheli iminsi 40 yari ishize Dawidi rero aravuga ati ariko umuntu utuka Imana n'abana b'Imana n'ubwoko bwayo ni igiki arabatije arakebwe azi Imana batereka ni umufilisitiya ntagakebwe abwira umwami ati ntagire gutera ubwoba mwami ngiye kujyayo baramubaza ati se kuri umwana utamenyereye kurwana ko uri washu ugemuye uriya muntu uzi imyaka amaze uzi ubuhanga afite avuga ijambo nshaka kubabwira rero nshaka kurwana na Goliyati rero akurura ubuhamya aravuga ati mwami wamba akanya ahabwa ubuhamya atugira ubuhamya buhese ati n'ubwo mbona ngenda mfite ubuhamya ati hari umunsi umwe ndarimo ndagira ngiye gukora mbona idubu iranteye ndarifashe ndashwanyaguza ndajugunya undi munsi ntari irantera ifata umwana w'intama ifata umunwa wo hasi no hejuru ndashanyagura umwana mukura mu menyo y'intare aravuga ngo uwiteka wandokoye ubwo se urumva ni kera imbaraga zo kugwana na Goliyati yazikuye mu by'Imana yamunyujijemo imbaraga zatuma unyura aho uzanyura uhangana n'ibibazo byawe ni ibyo wanyuzemo na uzi wanyuranyemo n'Imana aravuga ngo uwiteka wandokoye mu menyo y'intare n'idubu n'uwungize umufilisitiya amasikariye duhagararaho kugira ngo dukomere n'ibyo Imana yatunyujijemo esikariye murabona hano ntabwo hari nyinshi ariko ubundi n'ahantu ugakandagira hano ugatera intambwe hano ubanza gukandagira mu byo Imana yakoze n'ushaka guhangana n'ibiri imbere ubanza uvuga utari ku bundi ubu nta byo Imana yakoze muri mbyo yavuze ngo bari yo migisha nonaha uw'Imana yakugabiye ngo uyibare ntusige n'umwe ngo urasanga ariyo gutangaza iyo umaze kumenya ibyo Imana yakoze rero niwe uhagaze wowe uri umusaruro w'imbaraga z'Imana uri resulta y'Imana yakoze uri produit fini uri ikintu Imana yakoze Imana uri imbaraga z'Imana no kubukiriho no kubugenda no kuba tukubona n'amaboko y'Imana yakurinze ujye uhagarara ukomere bitume rero uzamuka ugende imbere ugute ubwire ibikuri imbere uti uwiteka abanye nanjye nuko yishe Goliyati kamujyi wa kabiri na Aburahamu Aburahamu amaze gusaza yabwiye umuhungu umugaragu wa Eliyazari ati mwana wanjye dore ndashaje mwana nabyaye umwana muzabukuru witwa Isaka uzajya kumusabira umugeni iyo nkomoka ngewe sinzi ko nzabona ubukwe bwabo ndashaje hari igihe mbese nzapfa ntabonye umukazana ariko wowe wabanye nanjye uzi ibyo Imana yavuganye nanjye uzajya nusabira umugeni muri bene wacu undi aravuga ati se uwo mugeni nzajyana na Isaka atereka tuzanjyanira umwana uzamusige hano
zaje kuzana umugeni gusa nzagenda samvuga ko mvuge gute abuhi feza ni zahabu atugenda ibyo ngibyo ujyana ibyiringiro no kwizera nugera mu nzira imana izabana nawe arangije rero aravuga ati none umukobwa ni yanga namubwira kuza kanga ngo ntashaka gusiga iwabo cyane ko atazaba ari ngewe w'umukunze n'umuhungu ntamujyanye nta foto nzaba njyanye y'umuhungu nta ka Facebook kazaba gahari nta WhatsApp nta selfie nta kantu nzavuga ko umuhungu yitwa nde yamubwiye ijambo ryiza yaramubwiye ati ngo arahubwire uwiteka wankuye muri uri abakarudayo urumva yaturutse akabara nanjye nk'ukubizi azaguha marayika azakugenda imbere umukobwa ntabwo azanga ujye ureba uburyo wabanye n'Imana biguheshe gukomeza urugendo Yesu ashimwe imbaraga rero zo gushima zitukaho tuva Imana ishaka kuyishaka uyishakira mu byo yakoze iyo maze kuyibonamo uhita ubwira ibirimbere ukabihanurira kavuga uti wa Goliyati we wagishakwe we wa mwijima we wa mbaraga mbi we wa terabwoba we njimbere mfite ubuhamya haleluya abarokore bagiraga ubuhamya njyewe nigeze ngira abantu baza kumvugura umushumba arabizi barambwira bati rero ujye utanga ubuhamya cyane ntabwo uzazamurwa mu ntera muri ADEPR habamo ibyo bita intera nyine bakavuga ati uri diakoni ukaba mwarimu ukaba umukuru w'itorero ukaba umushumba ibyo biba mu ntarambwira ati nta muntu utanga ubuhamya ujye uzamurwa mu ntera ndavuga ndi kereka niba ndi kubeshyera Imana yaba mwambwira ko ndi kubeshya ibyo mvuga simbeshya ahubwo sinzi kubivuga mfatanye nawe muri imbyo yavuze ngo ndi no mu isi birananira kugushima uko bikwiriye ariko mu ijuru uzamba urundi rurimi njye gushima buriya imbaraga zawe ziri mu buhamya ubuhamya bwanjye ninde wabuntangira se ninde uzabuntangira kandi njye uzi ibyambayeho kandi njye uzi urugendo rw'ubuzima bwanjye iyo mbuvuze njyewe ndakomera iyo nshaka hari igihe amakamyo atwara imicanga agira amaferi ngo y'imyuka imyuka murayizi muzumva ibikamyo biva ngo birimo bimanuka wumve ngo muzabyumvikamye imanuka shoferi aba arimo agira gutya ngo yumve ko umwuka uri aza kubona uko hamanuka nanjye iyo nshaka gukomera mu rugendo nshaka imyuka nshaka imyuka haleluya nkibuka iyo mvuka nkibuka uko naje mu mujyi wa Kigali nkibuka ndi umuyede nkibuka ndi umukozi wo mu rugo nkibuka ndi Nyamata ndi kubaka hano iwanyu ntazi yumva niyonja imyuka nkayongera haleluya imbaraga nkazibona haleluya iyo nibutse yumva mpita nkomera iyo nibutse iby'Imana yakoze ntiwantera ubwoba ntiwampagarara n'imbere mpita nkubwira nti ntumbone meze gutya ndi ikintu Imana yakoze yankuye mu mubabaro mwinshi ndi ikintu Imana yaremye igishyira hano ngakomezwa n'iby'Imana yanyujijemo iyo ushaka Imana uyishakira mu byo yakoze amen nuko ufite amaganya n'agahinda nuko wabyishe foromire nziza subiza amaso inyuma n'ukuri amen icyo gufa si iki ushaka n'uyivugisha ibyo gupfa wagira ngo ntihugezwe hari igihe wageze aho gupfa ntiwapfa yakurinze cyagije iracyakomeje Pawulo yaravuze ngo yaturokoye urupfu rumeze gutyo izagira gute izakomeza turokore iyo mana mujye muyibwira ukuri muvugane nayo ti wa mana we ndeka nkubwire satani atinya ubuhamya satani atinya amashimwe imbaraga za korali imbaraga z'igihugu n'iby'Imana yagikoreye n'iby'Imana yakoreye itorero Yesu nashimwe sinshaka kubatinza ariko nashaka kubabwira ngo nimushaka gushima Imana mujye mwibuka aho mwanyuranye nayo muzakomeza ikindi rero muzirinde kwibagirwa n'ibibi kandi kwibagirwa nibyo byoroshye cyane kwibagirwa biroroshye niyo mpamvu Yesu yabwiye intumwa ze ati nyamuneka mujye munyibuka burya Yesu yadubwiye ngo uko muzajya muterana mujye munyibuka yari azi ko tugira intege nke mu kwibuka iby'Imana yakoze noneho rero tujye Kanani Imana yababwiye ngo nimumara kurya mugahaga hajye umuntu ajya arya ntahage kaba yariye ariko ntahage nimumara kurya mugahaga mukanywa amazi y'amariba mutafukuye bavanaga amazi mu rutare hasi mukarya imizabibu mutateye imivuri ikaba isendereye umutobe muzirinde ubukuri Imana itubwira mutazibagirwa Imana bakuye mu buretwa mu nzu yo kwa Farawo uzi ko
iyo wibagiwe yumva usubirayo iyo wibagiwe ahantu usubirayo niyo mpamvu dukwiye kujya dusubiza amaso nyuma tukareba aho duturuka ndatinze rero reka mbwa amashimwe atatu tuyasengeremo amashimwe hari amashimwe kamwe gatatu ishimwe rya mbere ni ibintu imana yagukoreye mu buzima bwawe utabisabye utabisengeye utabikwiye utabigizemo uruhare utazabyishyura kamisubiremo mwese ko muri hano hari imana yabakoreye yagukoreye kamishyire mu buke hari imana yagukoreye utasengeye birahari nta sengesho wasenze nta n'icyifuzo watanze ariko ntibyabujije imana kubikora ntiwabisengeye mu yandi magambo ntiwabisabye cya kabiri ntibigukwiriye hari ibintu ubona ari byiza paraporo yawe bigatera n'abandi amashyari abantu bakibaza ukuntu byakugendekeye umuntu akabona hari ibintu bikuriho bidasa nawe ukabona bya kujya ku bandi bantu icya gatatu birahenda tubabasha kubyishyura twabisabye ntibigukwiriye tuzanabyishyura mu ijambo rimwe ukuntu babyita ubuntu bw'Imana ubuntu bw'Imana butangaje ibwo bwankuyeho byavuye se kuki byavuye kugushaka kw'Imana yonyine ya suko rero suko nari mwiza habe namba nubuntu bwa Yesu ya yarambabarijwe kuri wa msaraba ndetse yabambanywe na ibyo byanditse mu rwambere rw'Abakorinto Pawulo yabandikiye 15 umurongo wa gatatu Pawulo ni waruzi ni musoma Bibiliya muzagenda musoma ahantu hose inzandiko yanditse 27 zisoza zivuga ngo ubuntu bw'Imana yongira umwanya mba mpereye mu Baroma nkagenda ababwira ukuntu uyu mugabo niwo rwandiko rwambere Pawulo yanditse yagiye gusoza avuga ubuntu bw'Imana murongo 24 ngiye gusoma ubuntu bw'Imana gusa 13:24 haravuga mu Baroma ngo ubuntu bw'umwami wacu Kristo bubane namwe mwese amen icyavuze yarakize urwambere rw'Abakorinto noneho reka nsoze mvuge 16 murongo waho wa 23 ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe kanye mu rwa kabiri rw'Abakorinto umurongo waho wa nyuma naho haranditse rw'Abakorinto rwa kabiri naho biranditse haranditse ngo ubuntu ehe 14 ubuntu bw'umwami wa umuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'umwuka wera ibane namwe mwese amen nimo mvuga ubuntu ibintu mutasabye mudakwiriye mutazishyura bibariho ngiye mu Bagalatiya 3:18 bene data ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane n'imitima yanyu amen nagiye ngeze mu Efeso nimba mbereka ko uyu mugabo yari azi icyo bita ubuntu bw'Imana haranditse aba Efeso umurongo waho wa 24 gice cya gatandatu haranditse ngo ubuntu bw'Imana bubane n'abakunda umwami wacu Yesu Kristo bataryarya bose amen ngeze mu Bagalatiya nuko mvuga ngo nakomeza nkagenda ntago yigeze yandika ngasoze atavuze ubuntu bw'iki bw'Imana muzi ko bubuzuye chapitre z'ubuzima bwanyu bwose zuzuye ubuntu bw'Imana chapitre z'iki z'ubuzima mwuzuye ubuntu bw'iki ibintu mutasabye mutasengeye bitabakwiriye mutazishyura bariyo migisha nona ubwo ni ubuntu ndari kuvuga bitatu icyo ni icya mbere reka nsome aho byanditse rero kugira ngo ntaza kubatinza umwanya wagiye kandi
mukanya na ejo na amateraniro ayambere na yakabiri reka mvuge Paul Kanzu yavuze yaravuze 15 mu gandiko rwa mbere ari cy'abakorinto ngo muzi yuko nabanje kuba kubaho ibyo nange nahawe kumenya yo Kristo yapfiriye abanyabyaha nkuko byari nkuko byaranditswe agahangwa kazuka ku munsi wa gatatu nkuko byari byaranditswe nanone akabonekera Kefa maze akabonekera 12 hanyuma akabonekera bene data basaga 500 muri abo benshi baracyariho nubu ariko bamwe barasinziriye yongeye kubonekera abonekera Yakobo abonekera n'izindi ntumwa zose umurongo 8 kandi hanyuma ya bose nanjye arambonekera ndi nk'umwana w'icyenda nuko konoroheje hanyuma y'izindi ntumwa zose ndetse ntibinkwire yuko nitwe intumwa ko narenganyaga itorero ry'Imana umurongo wa 10 ariko ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye mba ukundi kandi ubuntu bw'umwami nahawe ntibwabaye ubw'ubusa ahubwo nakoze imirimo myinshi iruti ya bose nyamara sinjye ahubwo n'ubuntu bw'Imana buri kumwe nanjye amen uyu muntu ari gushima ashimye mu mibare yagiye gushima ajya mu mibare aravuga ngo muzi ko nabahaye ibyo nanjye nahawe iho Kristo afiriye abanyabyaha ati nanjye muri abanyabyaha ndimo ati naje kumenya amakuru menya ko amaze kuzuka yabonekeye intumwa ze 12 11 ko Yuda yari yarapfuye yari yahuye abonekera abandi basaga 500 ndetse bamwe baracyariho aravuga ngo ariko ngo hanyuma ya bose nanjye aramurekera meze nk'umwana w'icyenda cyenda ari icyenda ry'umubare ni icyenda bivuga avoruto ni icyenda ninda yavuye mu kuko mugore yabatwite inda amezi ataragera yo kubyara umwana akava indi kavamo kaviramo nk'amezi arindwi umwana akavuka amezi arindwi umwana akavuka adashyitse impamvu Pawulo avuga yuko yavutse adashyitse ni uko uburyo wakijijwe butameze nk'ubw'abandi ukijijwe ati ukijijwe nta kumubwiriza nta teraniro afite amacumu afite ibihiri agiye kwica abantu n'ubyo uri uvuga ngo Sawuli Sawuli ndeganyiriza iki ati surinde wowe nkurenganya uruwake ni Kristo urenganya akizwe ubwo yasubira inyuma aravuga ati nkijijwe gute ubu ngubu atubu ni ubuntu bw'Imana ntibingwiriye ni ubuntu bugeretse ku bundi haleluya ukizwa ni ubuntu ukizwa ni iki mwari muzi ko udakije abantu hari bene wanyu badakijijwe ntimubazi ntimuzi banyogosenge badakijijwe n'abanyoko wanyu n'abaso wanyu n'abakire n'abategetsi n'abakomeye batazi Yesu mwari muzi ko ari ubuntu twagiriwe gukizwa ndashaka kwabwira ko kuba dukijijwe ni iki ni ubuntu bugeretse kuki ku bundi nuzajya ugira ibibazo n'ingorane ujye ubwira Imana uti nuko mfite ingorane ariko ndakijijwe muri byavuze ngo umva ubwo buntu uwo wundi wari inyinzira na 8 ngo uva ubwo buntu narakijijwe ngurwa njyewe rero niba ari ibintu binezeza bikuza umutima wanjye ni ukuntu Yesu yambaye agakiza ku buntu simbikwiriye sinabisabye sinabiguze ntabwo nagize icyifuzo cyo gukizwa ariko wa mwami uruta bose agira gutya arantoranya mu bandi ampa ubugingo buhoraho ndabugendana ndabwumva ubwo ni ubuntu bugeretse ku bundi sinaganya hejuru y'ubuntu bugeretse ku bundi bunyuzuye ukizwa ni iki ni ubuntu ubuntu bugeretse ku bundi reka mvuge n'ibindi byinshi ndashaka kujya mubona amashimwe n'ishaka mvuga icyongere dusenge ko amasaha yagiye kandi mugomba gutaha muri iminsi dusige dushingira abakobwa mu bakobwa nk'icumi hakabyara 6 mwabonye ko ingumba ziyongereye ingumba abantu batabyara babaye benshi wende no ntaba haba babi Kigali n'igisenyi ariko iwacu gisenyi babayo gasaba korari irimo 3 irimo 4 bashatse nk'abandi biba nk'uko abandi bameze nk'abakobwa bose n'abagabo bose umuntu ntabyare afite amafaranga bamupima bati ntacyo ubaye uri muzima ugasanga udafite abana andi ndahekana kabyara umwe umwana agira amezi 6 ukaba ufite indi nda ukararurira ijoro ryose undi nta niyavuyemo akirwa kwa muganga ntawe atageze waruziho kubyara ari ubuntu utabyaye wajya kurega hise iyo utaza kubyara abantu ufite wari kujya kurega muri rukiko no kujya mu kagari mu mudugudu mu karere wari kurega hise wari kujya ugenda utagira umwana none urabatuka ukabavuma nkumenye ko ari ubuntu bw'Imana buzengurutse wawe abana bazengurutse ku meza yawe yamarira barabarira no kurwana barwana n'ubuntu bw'Imana baburi wawe hari ingo zitagira abana barwana zitaba ngo bamenye teremusi bamaze
none se badahari bazimena bate ngo bamenye ibrahure bamaze nuko bafite uruzi ka rubuntu bw'Imana no kubyara uzi kusha no kujya kubyara nda hari abakura mwinda buri gihe gusa ukasamye ndikavamo uruzi ko kubyara umwana ku mezi 9 ukaba mwiseta ukaba aho byarira uri muzima rubuntu bw'Imana uzi ko barapfuye uzi ko abandi bagiye kubyara bagapfa nge mushiki wanyungurikira yagiye kubyara rapfa mushiki wanyungurikira ntawe ngira kandi yabyaye umwana wa 10 umwana wa 10 geze kwa muganga arabyara dushima Imana tuzana ibikome uyu sabwe yapfuye atavuga yapfuye yabyaye ari muzima nyuma arava kugeza igihe ashirema amaraso arapfa yagiye ari muzima yijyanye nta nuwo muhetse ku mugoroba bazana umurambo n'uruhinja mu rugo gize ngo wowe ahandi wabyariye n'abandi bahaguye uruzi ko ari ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi uri kuvuza induru kandi ubuntu bw'Imana buri iwawe nawe ububona amen shagushima Imana ureba mu byo yakoze kuko birahari amen ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi mwari muze no kuba uriho ko hari igihe usanga muri twebwe bamwe twabyo ko tutakiriho bitewe n'amateka buri wese afite wagombye kuba mu bantu babaho utabaho tutazi kugeza nabo ku isi kaburiho no kubukiriho gusa ari ubuntu bw'Imana kugira ngo umuntu apfe hagomba kuba ibintu bitatu bihurira hamwe kimwe ni igare ryaje igare rye rikaza icya kabiri naho rihagurukira iyo gare nyine ahantu za umwese mufite aho umuntu azahagurukira ufite gare tu buri wese afite gare azahagurukira amagenda icya gatatu ni igihe igare ahantu ni igihe hari gero abantu benshi bagiye bahura n'ibintu bibiri hakabura icya gatatu ukabona igare ukabona watashye nta gisigaye Imana ikavuga ngo kisi cyo gihe ukabaho uri kumwe n'abandi byuzuye ari bitatu igare ahantu n'igihe bakagenda no kuburiho wahuye n'ibyajyanye abandi ariko Imana ikakuzigama ikagushyira ku gikondororo cyayo ikagupfunyika ukwiye kugenda ukabwira Satani uti nzabaho no mu rupfu abadayimoni mukabasuzugura kubera ko ari Imana irakuzigamira kurinda uri gitangaza cy'Imana kigenda amen hari abantu barozwe muri mwebwe bakakuruga hari ibyo wariye hari ibyo warenze n'abakuruze bibaza impamvu kibaho hari ibyo bamwe bari ibindi barenze mbese ubuntu bw'Imana burabazengurutse ku buryo nta mpamvu nimwe kuganya ntabwo ufite impamvu nimwe yamaganya uraganya ariko utarebye aho uva ariko aho uva hari iby'Imana yakoze hari imvugo nkunda mu Rwanda dukoresha nk'abanyarwanda kurinda ibyagezweho ndabikunda iyo sentence ndayikunda iyo phrase kurinda ibyagezweho buriya mu buzima bwawe hari iby'Imana hari ibikorwa remezo by'umwuka wera biba mu buzima bwawe ugomba kujya urinda iby'Imana yakoze ntibigushirane ibihamya ntibishire ugahorana amashimwe nubwo ufite ingorane n'ibibazo ukibuka iby'Imana yakoze amen Yesu nashimwe ubuntu bugeretse kuki ku buntu ukayimenya ubwo buntu bw'Imana ibyo wasabye ibintu utasabye ibintu utasengeye utagize mu ruhare ukabona byarabaye ntawahisemo kwasa nta muntu uhisemo kwasa ntabwo njye nahisemo data data na mama bakundana ntabwo nababajije iyo baza kumbaza bambyara sini kubemera ni gutoranya aho mvukira ugize ngo havukiye wahisemo reka da wagiye kwibona wibona uriho gusa so nanjye kubakundana ari njye bakubyaye wenda atari nabyo banagambiriye ntawaruzi niyo bari mwari muzi ko ari abantu bagiye bavuka iwabo bakarakara ngo kandi wongeye gusama ngo kandi ngo wongeye ugasanga wavutse iwanyu bakanarakara bagutonganira bagatongana hejuru yawe bagutonganira induru ikavuga iwanyu mu rugo kuko ntihagore muri gahunda zabo Imana ijya kundema nawe yabanje kubaza yabikoze nk'ukwibishaka nk'uko yari yaragambiriye igihe nari mu nda ya mama ntawaruzi imibereho yanjye
Uko nzaba obyari banga Yuiteka imani komeye Hallelujah! Imani shimu Kusha kuriho iwanyu batarabishatse Ukaburiho kubera kubera umugambi w'Imana yonyine Yonyine kubera impamvu y'Imana kandi tunukiriho Kuburyo iwanyu bagiye batangajwe n'ukumeze ababyeyi benshi bajya bihana barebya abana babo kuko bavuza tuyuwe bakagutonganira abandi bakarakara ariko wazukaza ufite ikimana kugambiriyeho tukagira ubwoba Imana yakuremye izi bizakubaho kandi ragukunda yubuzima bukunaniye inshuti zose zigushize umurima nikura kucyavu uzicarana nabakomeye amen mujya mushima imana ubuntu bw'imana hari umushuti wanje afande Simon twarabanye mu rubyiruko tuyobora urubyiruko rw'Remera twarabana gakera nyine tukiri mu buzima bw'abajene hari indirimbo yavuze ngo hari byo nkoreye ndarasenga undemye umuti mamurugendo mwanu kwishimye ukwiye ukwiye amashi mwe Yesu imirimo ya wira angaza hari byungore yentarasenga undemye umuti mamurugendo datu amen haleluya hari byungoreye ntarasenga hari ibintu byinshi imana yo kurutarasenga none twibaze niba hari by'imana yakoze utasenze ubwo nusenga bizagenda bite niba hari by'imana yakoze udakijijwe utabatije utagira bibiliya tagitabo kindirimbo utazaho bicara imana yakurindira no mu byaha kugwa umugambo w'imana ari gufite ubu nibwo uzapfa umaze kugira mu nzu y'imana haleluya Imana yakurinze utabatije ikurinda uryama uryutasenze ukaba nk'itungo ukarya ukanywa ukagenda gutyo tungo rirarya rikanywa ucyaye kugwa ubuntu bw'Imana kugira ati irakurembuza uraza ubwo yaguhamagaye nibwo uzapfa abarokore mwe ubwo Imana yaturokuye urupfungana gutyo izaturokora rundi rupfu rwose rwa ruri imbere yacu ubwo Imana bakuye mu byaha haleluya niba abanyabyaha bazabaho abanyabyaha bo mu Bugesera bahanu Nyamata niba ko muzi ko bahari niba bazabaho wowe usenga uzafuti bo babayeho niba abanyabyaha bazabaho nge nyabwira abantu abanyabyaha niba bazabaho muri Rwanda ntago bacerutse bo bazapfa nuko Imana izaturinda kandi Imana izaturengera haleluya iyo buntu bw'Imana bukuriho rero butera abandi amashari bakibaza ngo uyu we byagenze bite ejo wundi batangaza abantu baba bashumba b'indembo ni abantu nyine bameze gutyo baba iyo bintu muri ADEPR bibaho ngiye kumva numva nange barampamagaye umushumba aranzi atanazi twarabanye nuko adahari ngiye sinigeze nifuza na rimwe mu buzima bwanjye umwanya wo muri ADEPR no numvaga nyuzwe n'ukundi kandi ntago nawubuze nawe paruwasi nyinshi nawe bampaye paruwasi ya Muhima ariyo umushumba agiye kuyobora burya Muhima aho yagiye kuyobora ninge bari bahahaye twaricaye tugiye kubyara paruwasi ya Cyahafi na Nyaruyenge yabyaye paruwasi ya Cyahafi na Muhima barampamagara bati rwose Manuel igende uyobore paruwasi ndavuga nti rwose ndanyuzwe numva ndanyuzwe n'ubukuru bw'itorero ndabashimira iragenda ukeye umushumba wanjye wayoboraga paruwasi ya Nyarugenge aba umushumba w'ururembo rw'uburengerazuba aravuga ati Manuel rwose nyoborera Nyarugenge ndavuga nti ndanyuzwe ati uri muzima ntindi muzima rwose nguwe neza ibyo ni ukuri mbivuga ni ukuri uko nguko
abantu barabizi umushumba atanaza arabizi barambwa ati yituragirire ndayiba ndayiragirira bari kugira ngo babone umushumba uzayiyobora ukenegira ku ishuri sinigeze nifuza uyu mwanya ariko imana irambwira yagukunkorura umurimo irambwira ngo ndagusabye doraho wangiye gukora umurimo wange mana ukugende sinabaga mu Rwanda ngiye ntabwo nabaga inahanga ngiye nabaga mu Bubiligi nabaga i Brussels mu Bubiligi nari maze y'imyaka ibiri mfite gahunda ndende zanjye na plani zanjye n'imigambi yanjye yo kwigira ahantu n'abana banjye niniboneye akazi muri Canada umushahara mwiza akazi keza abana banyakiga neza juri rambwira ngo no jya mu murima wanjye ndaza nibona gutya ibinkwiye ibisa nanjye sinabisabye sinabisengeye sinabyifuje ntibinankwiye hano ajye bambwira ati se ati wo ngubwo koko yatukuzi kera ni kukimeze ntingewe ntabyo nasabye ntabyo nifuje ntabyo nasengeye nta n'uwo mbishimira umubwire ngo warakoze rwose ngo wangire neza ntawe reka nta muntu uriho n'umwe mbwira ngo wangiriye neza ngo warantabaye reka namenye gusa ko ari umuntu bw'imana nagiriwe ntabwo inkwiri hari abagabo njya mbona nanjye ubona beza bazi kuvuga abahanga nanjye nabiha ariko imana igafata abantu bameze nk'uko tumeze bameze nk'uko umeze bafite ibiro nk'ibi mfite basa nkanjye ikabagirira ubuntu bugeretse kuki ubundi iyo rero imana yakugiriye ubuntu ugomba guca bugufi kuko ntubikwiriye ntiwabisengeye ntiwabisabye ntabwo bisa nawe n'ubuntu bw'imana buri kuri wowe mujye mugenda mucya bugufi imbere y'iki imbere y'imana ikintu kimwe rero imana adukoreye gikomeye ni ukuduha ubuntu bugeretse kuki ku buntu bamwe muri mwe mufite amazu mubamo bamwe muri mwe mufite amazu mubamo amazu ukaba mu nzu ubamo ukagira niyo ukodesha hari abantu muri mufite amazu mukagira n'andi mukagira n'imirima mukagira n'amashyamba ntimuhari se mukagira n'imodoka mukagira ebyiri n'ibindi hakaba n'undi ukodesha iwawe muziko na wabo kandi ukamuririmbana kandi akaba azajya mu ijuru atagira inzu akazajya mu ijuru nawe wowe ufite umusozi wose w'amazu ukazajya mu ijuru hari igihe rero imana ikugirira ubuntu ukagira ngo uzi ubwenge kurusha abandi reka da nawe umeze nk'abandi uriya nawe utagira inzu nawe yaragerageje yarahinze kimwe nawe mbese byari bimeze kimwe ni ubuntu bugeretse ku bundi kuba wagize umugisha ukabona ufite aho urambika umusaya hawe ujye ufata neza abapangayi kubera ko ari ubuntu bugeretse ku bundi ko aragiye kwiga ukarangiza ukajya ku ishuri ukarangiza ntabwo bose barangije uzabaza abo mwiganye umwaka wa mbere wavagamo mwimukaga hari abavuyemo ntibagarutse n'umwaka wa kabiri n'uwa gatatu urarangiza ubona akazi hariya wize n'abandi barahize hari abantu bazagenda bige diplome bayimuhe akore graduation yambure cya gikanzu azarinda apfa atarabona akazi k'ibyo yigiye bamushyingure afite amafoto y'uko yambaye cya gikanzu wowe ho ubona akazi ukiva ku ishuri n'ubundi bugeretse ku bundi niyo mpamvu mukwiye kujya mubanza mukavuga ngo ese iwanjye hari ubuntu bw'imana buhari ujye ureba aho muturanye ureba aho muvukana ureba aho munganya imyaka urebe n'usubiza amaso inyuma uzaba ari imigisha usanga ariyo gutangaza bituma abarokore buzura umwuka wera murokoreza umwuka wera kubera ibintu imana yamukoreye kavuga ngo mana ibi byose niwe mbikesha amen reka dusoreze hano tuzakomeze ku munsi w'ejo kuko ejo mu kanya n'amateraniro nsoreze kuri kimwe tuzakomeza ku munsi w'ejo ariko ikintu kimwe kiri kuri mwebwe mukwiye gutuma mushima imana ni umuntu ugeretse kuki ku bundi no kubura umurokore n'igitangaza wagombye kuba uri mu kabari wagombye kuba uri indaya wagombye kuba uri guterekera uri kubandwa cyangwa nyoko niko yari ameze reba abantu bakubyaye kuki udasa na nyoko ukore nka so wanyu ni gute wavuye muri uriya muryango njye ntabwo mbyumva rwose njye sinumva ukuntu wakijijwe byageze bite nibyo bikwereka ko ufite ubuntu bw'imana mukuru we waramwigishije aranga warababwirije barakunanira none uzajya mu ijuru basige mu isi bajye kuzimu ujye mu ijuru kandi muvukana nuko ari ubuntu bugeretse kuki ku bundi bijye bituma mushima imana amaganya n'abatera n'ingorane n'amakuba bibuke ubuntu bugeretse kuki ku bundi bukuriho amen iyo uvuka uri impumyi uba ugenda na gakoni ugenda umeze gutya wari kuturega hisi uri kurega nyoko se uba ugenda umeze gutya abarya bameze kwa kundi nta cyaha bakoze kuko babaje Yesu bati se ni nyina wakoze icyaha cyangwa ni se ari nyina ari se nta cyaha niyo mpamvu ukwiye kujya ugenda ujya mu nzu y'Imana kuko mfite amaguru mazima
mwari muzi ko no kuba nta hakurya hajye muriwe muvuza induru ngo nguzapfa n'inzara kandi nta hantu hakurya uko ufite igifu kimeze nk'uruganda rwiza kubitamo imyumbati kigasya kawunga kigasya ubuto ushiramo amafiriti kigasya ukarya indi mudahindura n'abana bawe ntimuruke nta n'umuruka ukavuza induru ngo murya nabi kandi nta muriho muragenda hari igihe uba nta hamwe hakurya hari abandi bafite ibiryo ubona bagenda mu nzira n'imbiti bivanze ikiryo cyose kiza barakimukuyeho akandi kose keza baramwanikiye ngo kirazira wowe ukarya byose nubwo n'ubuntu haleluya no kurya byose ni iki n'ubuntu no kutambara rinete n'ubuntu mujya mubona abantu bambaye rinete mukagira ngo ntibapfuye bapfuye batangiye gupfa barapfuye bapfa amaso mukabona noneho kugira ngo bagaragaze ko ari abasirimu bakazana za montire aya marinete agura amadorari ijana aya niyagura bagashyiraho utuntu tweza dukayangana nyine ngo reka ari umurimbo kandi yari uko napfuye narindagiye maso simbona none wowe urareba inyuguti ntoho nini nabwo ni ubuntu bw'imana amen niba nta miti ugira ku musego utunge n'ibinini ujye ushima imana haleluya nibyo nishimwe kuba nta binini urya hari abantu batungwa n'ibinini nuba bizanye hano babigendana mu gasakoshe abagabo mu makote agenda atamiraho agenda atungwa n'ibinini nk'ahari ubunyobwa ari kurya none wowe uri muzima uravuze induru kandi nta hantu wakurya ujye ushima imana ko nta hantu wakurya uri muzima amen ndabwo ibyo binini nta cyaha bakoze ariko wowe ufite ubuntu bugeretse ku bundi ayo magara yawe hari abayifuza nuko ashobora kuba afite inzu nziza afite etaje imodoka ikomeye ariko yararangiye wowe ntukajye mwifuza abantu ndabinginze muzirinde kwifuza abantu ngo nubona umuntu agenda mu nzira ngo mana ugire nka we ushobora kubona agenda ariko ntuzi agahinda afite ukabona umugore arambaye imyenda abagore mukunda kwambara imyenda inkweto nziza ariko mu rugo afite agahinda n'intimba ku buryo umenya agahinda afite utakwifuza kuba nka we ujye unyurwa n'uko uri unyurwa n'uko imana yakuremye wiyakire wumve ko uri mwiza nta muntu musa ku isi iforoma imana yakuremyemo yamaze yayijugunye iforoma imana yakubumbyemo nta wundi muntu musa uzabaze ku isi cyakora hariho mujya gusa ko nta muntu musa uri unique uri special ujye unyurwa n'uko uri ushima imana ugute imana ndagushima ko wangiriye ubuntu bweretse ku bundi amen reka nsoreze hano rero tuzakomeza ku munsi w'ejo ariko nushaka kumenya imana uyishakire mu byo yakoze mu mbaraga z'imana iri mu byo yakoze njyewe rero imbaraga zanjye ziri mu byo imana yankoreye kuba mpagaze hano imyaka 50 maze ku isi ni urugendo rw'ubuzima bwanjye nabanyemo n'imana ntawantera ubwoba ntawampagarara imbere ntawankura umutima nabonye imana muri iyo myaka yanjye yose kandi nawe niko byakugendekeye imana iguha umugisha amen mpaguke dusenge imana dusoze buri wese natekereze ubuntu bw'imana buri kuri we ubuntu bw'imana amacyabwibuka ibintu bitatu ibintu utasabye murabifite utasabye rwose sibyo utasengeye ntiwasengeye ntiwabisabye utazishyura ibyo bintu kandi mwene uwo bwoko bw'ibyo bintu ntabwo ubyishyura kuko ntabwo wabisabye ntunabyishyura icya gatatu bitagukwiriye bitera n'amashyari abandi kagira abana bazi ubwenge ugasanga umuntu afite abana ajyana ku mashuri abarihira za kigali rwirukanka ugafite umwana wibereye aho muri nayini w'umuhanga uzi kubwo ari ubuntu ukabura minerivari cyakora kayibura ariko akaba yatsinze noneho aho kugira ngo ubanze ushime ko azi ubwenge ugatuka imana nkuko cyamuhaye ngo kubutsinda akaba uwa mbere